Yes, reka nongere nkwifurize kugira ibihe byiza by'umwihariko inshuti mukunzi kuri wowe udahwema kubana natwe gatanu ku kandi uyu munsi tugiye kuba twareba indirimbo 10 cyangwa se top 10 indirimbo Perezida Paul Kagame akunda kuba yanacuranga, n'indirimbo yakomeje kugenda avuga ko ari indirimbo zikomeza kugenda zimukora ku mutima wa kandi yakomeje kugenda anatangaza kuri Twitter ye aho mu by'ukuri ko yagiye abona indirimbo nyinshi cyane zikaba zaragiye zimukora ku mutima. N'indirimbo 10 tugiye kuba twanarebera hamwe mu by'ukuri indirimbo Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda anatangaza avuga ko izi ndirimbo mu by'ukuri zikomeza kugenda zinamukora ku mutima, indirimbo za Karahanyuze ndetse n'izindi mu by'ukuri zikomeza kugenda zigaragara ko ari indirimbo zacurangwaga kera kugeza mu by'ukuri igihugu cy'u Rwanda bashe kuba cyanamenyekana. N'indirimbo mu by'ukuri iribuze kuba yanagaragaramo indirimbo ya Kizito Mihigo, n'indirimbo zakomeje kugenda zitrendinga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, n'indirimbo zakunzwe n'abatari bake mu myaka yazo, n'indirimbo mu by'ukuri z'abahanzi bari bakomeye mu Rwanda, n'indirimbo zikomeza kugenda zigaragaza impinduka ikomeye cyane, aho kandi yakomeje kugenda anagaragazamo Rwanda nziza ndetse kandi anavuga ko mu by'ukuri iyi ndirimbo Rwanda nziza igiye kuba yakorerwa amashusho yayo kugira ngo mu by'ukuri ikomeze kugenda inazamuka. N'indirimbo itazigera yibagirana, n'indirimbo yakomeje kugenda inakora ku mitima y'abatari bake, n'indirimbo yubahwa n'abatari bake mu Rwanda. Mu by'ukuri ndagira ngo nyine murabizi ko indirimbo ya Rwanda nziza n'indirimbo igiye kuba yanaririmbwa buri umwe wese abasha kuba yanahaguruka akaba yakifata neza kugira ngo ntananyeganyege, kugira ngo binabashe kuba byanagaragara neza. Uyu munsi reka tubashe kuba twarebera hamwe indirimbo 10 Perezida Paul Kagame akunda kuba yanakumva by'umwihariko inshuti mukundwa. Niba ari bwa mbere tugiye kubana kuri YouTube channel yacu, turagusaba kwiyandikisha ku muryango mugari wa NG Empire ukande subscribe, reka gukanda kuri iyo nzogera notification kugira ngo ujye ukomeza kugenda ugerwaho n'inkuru zacu gatanu kandi ngaye gukora mu by'ukuri indirimbo Rwanda nziza, n'indirimbo yakunzwe n'abatari bake, n'indirimbo igihugu cy'u Rwanda cyubaha cyane, nimwe mu ndirimbo mu by'ukuri zikomeza kugenda zinagaragara ko zakomeje kugenda zihabwa icyubahiro ndetse kandi niwe yihimbye bigaragazwa ko nyine yatawe muri gereza. Ariko mu by'ukuri Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda anagaragaza amashusho meza cyane akomeza kugenda anamufasha, namushimira ko mu by'ukuri bashe kuba yanaririmba indirimbo ya Rwanda nziza igakomeza kugenda inazamura umubano w'u Rwanda. Ibi byose tukaba tugiye kuba twanabirebera hamwe impamvu mu by'ukuri Perezida Paul Kagame yabashe kuba yanakemeza ko indirimbo Rwanda nziza igiye kuba yakorerwa amashusho ndetse kandi abanyarwanda bakaba bazajya baririmba mu by'ukuri indirimbo ndetse kandi ikaba yanarebwa mu mashusho. N'indirimbo yakomeje kugenda inagaragara muri audio mu gihe kinini cyane, doko kandi kuri umunsi mu by'ukuri byemeje ko igiye kuba yakorerwa amashusho indirimbo ya Rwanda nziza ikaba itunguye benshi cyane. Gusa nk'uko byakomeje kugenda bivugwa na Perezida Paul Kagame, nk'uko yakomeje kugenda avuga ko indirimbo ya mbere yakunze ari indirimbo ya Kizito Mihigo mu by'ukuri bise Nemeye, n'indirimbo ifite ibitero bigera kuri 5, n'indirimbo mu by'ukuri ikomeza kugenda igaragaramo ubuhamya cyangwa se mu by'ukuri igaragaramo nyine ubuhamya bukomeza kugenda bugaragaza ko nawe umunsi byanze cyangwa se mu by'ukuri nimba unakennye ejo bishobora kuba byanakunda. Rero kandi Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda anatangaza amagambo atari meza cyane, avuga ko mu by'ukuri yabashe kuba yanabaho mu buzima bubi cyane ndetse akanavuga ko iwabo bari baba muri Canada, bikaba byakomeje kugenda bivuga ko mu by'ukuri nyine Perezida Paul Kagame indirimbo ya Nemeye ya Kizito Mihigo yakomeje kugenda imukora ku mutima. Indirimbo ya kabiri indirimbo mu by'ukuri ya Karahanyuze, n'indirimbo bita kera cyane, n'indirimbo mu by'ukuri ifite ibitero 6, n'indirimbo ikomeza kugenda igaragara mu basaza cyangwa se mu by'ukuri uyu munsi abasaza bakomeza kugenda bagaragara ko indirimbo ya Nemeye bakomeza kugenda bagaragaza ko bayikunda. Indirimbo zakomeje kugenda zikundwa n'abatari bake mu myaka yazo, n'indirimbo zakomeje kugenda zitrendinga. Zimwe mu ndirimbo ebyiri mu by'ukuri haba iya Kizito Mihigo ndetse n'iya Nemeye, Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda azishyiraho amarangamutima akomeye cyane, avuga ko mu by'ukuri izi ndirimbo azikunda cyane yikuye inyuma cyangwa se mu by'ukuri ani indirimbo zikomeza kugenda mu by'ukuri zinamufasha kuba yanakiproduce cyangwa se mu by'ukuri yakibuka n'ubuzima yaciye mu dore kandi avuga ko muri Canada yabashe kuba yanabaye iwabo wahungirayo mwaka w'igihumbi kimwe. Mu by'ukuri byakomeje kugenda bivuga ko nyine Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda anagaragaza ko mu by'ukuri yabashe kuba yanahungira muri Canada. Ibi byose akarino yakomeje kugenda anacimuzi cyangwa se mu by'ukuri amateka ya Perezida Paul Kagame kuri uyu munsi akayakomeje kugenda anayatangaza kuri Twitter. Ariko kuri uyu munsi tujya kuba twakwibanda indirimbo 10 tukaba tumaze kuba twavugamo ebyiri, haba iya Kizito Mihigo ndetse n'iya Nemeye. Mu by'ukuri zikaba ari indirimbo ebyiri Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda anashyira ku mwanya wa mbere n'uwa kabiri mu by'ukuri. Ariko kuri uyu munsi munyeme tube tuhagaruka ku ndirimbo 8 zisigaye, tube twazihera imuzi, tube twavuga indirimbo ya 8 n'indirimbo mu by'ukuri y'umuhanzi nanone waririmbye Karahanyuze, n'indirimbo ikomeza kugenda itrendinga, n'indirimbo ikomeza kugenda mu by'ukuri yitiranwa na Kizito Mihigo ivuga uti kera cyane, n'indirimbo yakomeje kugenda inibanda uti kera cyane tutarabasha kuba twaba abantu, kera cyane mu by'ukuri tutarafata igihugu, kera cyane mu by'ukuri tutarabasha kuba twamenya aho turi cyangwa se tutaramenya aho twari turibo. N'indirimbo mu by'ukuri ikomeza kugenda inagaragaza ko ari indirimbo yakomeje kugenda inibanda ku mateka y'u Rwanda, n'indirimbo Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda anakunda cyane. Twise cyane indirimbo ya 7 mu by'ukuri n'indirimbo ya Karahanyuze nanone
nanone ikomeza kugenda ivuga uti tuzatsinda, n'indirimbo mu by'ukuri abavuga ko nyine abasirikare bacuranga cyangwa se mu by'ukuri bakundaga kuririmba ku rugamba. Uyu munsi Perezida Paul Kagame akomeza kugenda agaragara ko izi ndirimbo nanone akimara kuba yafata igihugu yakomeje kugenda anazumva, n'indirimbo zikomeza kugenda zigaragaramo ubuhamya bwinshi cyane cyangwa se ubuhamya bukomeza kugenda bugaragara neza cyane. Indirimbo ya gatandatu mu by'ukuri Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda anayigarukaho ndetse kandi anibanda ku magambo arimo, n'indirimbo mu by'ukuri yakomeje kugenda avuga ko akunda kuba yanacuranga ku masaha ya mu gitondo igihe abyutse agiye muri ofisi. Mu by'ukuri mu ngoro ye akunda kuba yacuranga indirimbo y'umuhanzi w'ibihe byose mu Rwanda batazigira bibagiza cyangwa se mu by'ukuri batazigira banibagirwa mu bihe byatambutse bya kera. Indirimbo yakomeje kugenda inakundwa n'abakera cyangwa se n'abasaza ba kera, ni indirimbo y'umuhanzi bise Warakida mu by'ukuri yakomeje kugenda anagaragaza ko iyi ndirimbo yakomeje kugenda ashyiramo amagambo y'ubwenge, n'amagambo agaruka kuri politike, n'amagambo mu by'ukuri akomeza kugenda anavuga ko mu by'ukuri nyine Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda anayakunda, bikanatuma mu by'ukuri Perezida indirimbo yakomeje kugenda anayicuranga cyane, n'indirimbo acuranga mu gitondo abyutse agiye muri ofisi. Warakida mu by'ukuri yakomeje kugenda anakora indirimbo nziza cyane, n'indirimbo zakunzwe n'abatari bake mukomeze kugenda muzishaka, n'indirimbo za karahanyuze zikomeza kugenda zinumvwa n'abasaza abajene b'iyi minsi. Mu by'ukuri bakomeza kugenda bagaragaza mu kumva indirimbo z'ibishego, ariko Perezida Paul Kagame akomeza kugera mu by'ukuri agaragara mu ndirimbo nziza cyane, indirimbo za karahanyuze akomeza kugera mu by'ukuri anumva muri ofisi ye, bigatuma mu by'ukuri anabwira urubyiruko ko bajya bumva izi ndirimbo ko zakomeza kugenda zinabafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi, bikaba ari ibintu byakomeje kugenda bivugwa n'umukuru w'igihugu His Excellency Paul Kagame. Iyi ndirimbo ya gatanu mu by'ukuri yakomeje kugenda anaririmbaho, kandi yagarutse ku ndirimbo ya kane anavuga ko ari indirimbo yakomeje kugenda iba indirimbo y'ibihe byose, n'indirimbo mu by'ukuri yakomeje kugenda inavuga ko ari indirimbo yaririmbwaga n'abasirikare ku rugamba, ndetse kandi ibi ngibi bikanatuma barateraga igiparo cyangwa se bagatera indirimbo mu gihe icyo ari cyo cyose bari ku rugamba bari kurwana, bikanatuma mu by'ukuri indirimbo ya kane ikomeza kugenda inagwa ku isonga, bikanavuga ko mu by'ukuri ari indirimbo yakomezaga kugenda inumvwa n'abasirikare bari ku rugamba. Zimwe mu ndirimbo eshatu mu by'ukuri yakomeje kugenda anazishyiraho umutima, avuga ko harimo n'izo nyine papa we yakundaga kuba yanakumva kera cyane, ndetse kandi akanavuga ko iyi ndirimbo ya mbere ariyo papa we yakundaga kuba yanacuranga, bikanatuma mu by'ukuri iyi ndirimbo yarayikunze cyane. Ibi ngibi bikanagomeza kugenda bituma igikundiro cy'indirimbo kuri Perezida Paul Kagame indirimbo iba iy'ibihe byose muri music. Perezida Paul Kagame akunda kuba yanacuranga, n'indirimbo yakundaga kuba yacurangwa n'ababyeyi be, aho kandi yavuze ko indirimbo ya kabiri mu by'ukuri ari indirimbo yacurangaga kera akiga muri primary. Ibindi bikanavuga ko mu by'ukuri Perezida Paul Kagame yakundaga kuba yanakumva indirimbo zikomeza kugenda zubahiriza igihugu, cyangwa se mu by'ukuri ari indirimbo zakomeje kugenda zigaragara ko yakomeje kugenda anazikunda. Uyu munsi Rwanda nziza ikaba igiye kuba yakorerwa amashusho, bikakomeza kugera mu by'ukuri binishimirwa n'abatari bake. Reka ngushimire ko twakomeje kugenda tubana, kandi nge nitwa Mr John Fellow.